ntabwo ari uko ni igitangazamakuru kuko kuri YouTube kimwe n'izindi social platform nyinshi biragenda bigaragara ko hari ibyaha abantu bari gukoreraho ndetse ubona biri kugenda bifata indi ntera bafite hari abantu turabashyira mu byiciro abakoresha wenda bavuze nka YouTube n'izindi tufashe nk'urugero rwa YouTube hariho abafite gahunda y'icengeza amatwara ubwo ni icyiciro cy'abantu bari mu icengeza amatwara muri propaganda gupfobya genocide gukurura imvururu mu bantu abo ni igice kimwe hakaba n'ikindi gice cy'abantu bashyiraho ibintu by'urukozasoni hakabaho n'ikindi gice cy'abantu bashyiraho ibintu by'ibihuha ariko ba bantu bose bakaba bahuriye kuri cya kintu cyo kwinjiza amafaranga kuko babonye ko izo za YouTube ngo zinjiza amafaranga noneho umuntu atitaye kuri content kubyo ari bushyireho akagira agashyiraho ibyo ngibyo kugira ngo abone za views nyinshi hanyuma ukubonye views nyinshi ngo niko amafaranga yinjira ingero ni nyinshi zirahare wenda twahera nko ku rugero ruri rwavuba cyane muzika Karasira Aimable ubu ngubu ari mu nzira y'ubutabera aho yafunguye chaîne ayita ngo ukuri mbona ukuri abona iyo chaîne ye mu byukuri iyo urebye ibintu yavugiragaho usibye kuba umuntu ashobora kwirengagiza n'umwana arabona ko ifite umugambi mubi nta kintu kizima yavugiragaho usibye gutukana gucengeza amatwara kwinjiza abantu mu rwango gukura amacakubiri gupfobya genocide kwihakana ndetse no gukura amacakubiri ariko rero no muri ndu ruhande muri bya byahakora akabyungukiramo ngo za views nyinshi abantu hariho igice cy'abantu gikunda mediocrity amagambo nk'ayo mabi apfuye ugasanga ni views icyo ugasanga hari cengeza amatwara agamije amafaranga hari nabandi agira cyaga kubitaho igihuha igihuha urugero narwo ruhari n'ejo bundi itariki ngira ngo indwi aho umuntu yashyize kuri YouTube ngo Israel Mbonyi yapfuye Israel Mbonyi ni umustar afite abantu bamukunda benshi bamufollowing atitaye ku ngaruka ziri bugire ingaruka icyo kintu ashyizeho azi neza ko atari byo akagishyiraho tekereza rero nk'umubyeyi waho yarari tekerezo kirimo niki itegeko ryashyizeho ni amategeko rega ntabwo ari ibintu hariho baseline hariho umurongo ngenderwaho itegeko nshinga ryashyizeho ingingo ya 38 rishyiraho imirongo ngenderwaho ntabwo ushobora kuvuga ngo ndatanga ibitekerezo uko nishakiye hari amakosa hari ibyo wica ni ukuvuga ngo hari umurongo itegeko nshinga ingingo ya 38 yaravuze ati buri muntu wese afite ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo uko abyumva ndetse akananenga ariko ntabwo wemerewe gutanga igitekerezo ikintu kiri buteza amacakubiri kizana icyo bita public order giperturba public order ituze rusange rya rubanda kabiri itegeko nshinga rongera ravuga riti kirazira ko ugomba kubangamira umuco mboneza bupfura ibyo izo ni exception n'umurongo ngenderwaho wa constitution nta nubwo ari na policy ni constitution ni itegeko nshinga igihugu cyose twese tugenderaho wari ukivuga kuri Karasira yego mbwira ni ibintu yavuze n'ubushobora kubireba isi yose yumva yavuze ko urugero mfata rwihuta yaravuze ati genocide ntiyateguwe byatewe ni indege ibyo ni ibintu nta nubwo yagenekereje yabivuze rwose kwa wazi niko navuga ni ibintu ushobora kugenda nawe utariza amategeko ukaverify ukavuga ati muri ingingo bavuga ibikoko yakoze icyaha ubwo tubireke ngo ni ubwisanzure bw'itangazamakuru bwo gutanga ibitekerezo bwo kugira amategeko n'icyo yabereyeho hari urugero nari mvuze ngira ngo rwumvikane kuri Israel Mbonyi umuntu apostinze ngo kanaka yarapfuye utitaye kuko arazwi hanyuma views ziriyongera utitaye ku ngaruka ubwo icyo no gutanga ibitekerezo oya ariko noneho hari ingero z'ibimaze z'ibyaha biri gukurikirana usibye biriya navuze hari n'izindi ngero reka wenda mbahe n'urugero na rwo ruri very recent
hari umugabo Maître Bukuru Ntwari muherutse kumva wiyahuriye muri Nyabugogo. Scientific evidence twebwe ibyo twagenje nk'urwego rw'ubugenzacyaha ruragaragaza neza ko yiyahuye. Footage za kamera zigiye yinjiye n'ukuntu yaje arinjira arazamuka muri etage ageze hejuru arinaga. Ibyo ngibyo footage zirabigaragaza neza nta dutirimo. Kuri ndu ruhande rero hari abantu ba profise iki cyabaye batangira kubidramatiza bavuga ngo yarishwe babyasosia n'ibindi n'izindi incident zabaye n'ubundi z'abantu biyahuye nabyo bigaragara ko biyahuye ugasanga noneho ugasanga umuntu w'umunyamakuru hano ibitangazamakuru tuzi hano byitwa abanyamakuru bafite na karte zabo aramanutse Nyabugogo arihuse aragiye ibyo mbabwira ni byabaye umuntu aha interview umusazi umusazi uzwi Nyabugogo aramaze ati se ibi wabonye ko byagenze tigiye nabibonye ti umuntu yaje aparika imodoka mu byukuri nta modoka yaparitse nta nubwo azi gutwara ngo none se urabona byatewe n'iki aravuze ngo nta muzi kuko ni rib twagombye gukora investigation kugira ngo tumenye identification y'uyu muntu ntabwo yaramuzi ariko ahita yongeraho ngo kuko basanze ngo hari ibyo ntashaka kuvuga ntabwo nabivugira hano iyo nkuru arayimonta ntazi umuntu uwo ari we noneho ahita abyasosia n'urugo rwe ngo niyo mpamvu yahuye ukumva ko umuntu w'umunya witwa ngo ni umunyamakuru utambutse content nk'iyo ngiyo aba afite indi agenda icyo ni igihuha so aha rero nko kuri case ya Maître Bukuru yari yahuye CCTV scientific evidence zirabigaragaza neza ahubwo noneho igisigaje kuba established na RIB ni impamvu yiyahuye ariko kwiyahura ko yari yahuye none ugasanga rero umuntu atangaje ibyo bintu ntiyitaye no ku ngaruka ziri bugire kubasigaye umuryango we ari umugore we ntatekereje icyo gisebo asigi umuntu afite akababaro kuko abuze umuntu uwongeyeho kumusonga umusigira igisebo kizasigara mu muryango ngo no kugira ngo ushaka views mu byukuri ibyo no gutangaza ibihuha angira ngo ni na opportunity nziza yo kubivuga twarigishije twagirira abantu inama ubu ngo amategeko agiye gukurikizwa kandi ingingo zirimo zirakarishye mu byukuri bihano birimo birakarishye kuko nk'ibi byaha bikorwa kuko umuntu yavuze ntabwo wagenda ngo ufate umunwa udode sibyo uramubwira umwereka ko icyo ni cyaha nugira ingaruka zabyo ni iki ariko noneho horo ruhitamo gutana kuko mu byukuri urugero nabahaye nuri akarasira naho ubwo yarabibwiriye ko hari igihe twamuhamagaye turamwigisha tukamubwira ati ibiganiro utanga bifite tendance yo gukora ibyaha naho ubwo arabyivugira ahitamo gutana ajya mu gukora ibyaha noneho inama yagiriwe arayireka hari n'abandi n'ubu ngubu bagiriwe inama kenshi ariko n'ubundi batumva ndaguha urundi rugero hari uwitwa Freemax we azwiho cyane gukora content zishuka abaturage bagashora amafaranga yabo mu bintu by'amafuti cyane urugero rwa hafi ni urugero rw'ubupfumu buri akorana n'abantu bisa abapfumu abantu noneho bakagenda ngo bagiye gushaka ubukire ngo bagiye gushaka imbyaro ngo bagiye gushaka yo ngo indwara ngo zizananiwe gukira ngo barazivura hari nabo twafasheje ubundi rwose uwo twafashe n'itangazamakuru bamubajije aravuga ati ariko ibyo abapfu biribwa n'abapfumu ati none se umuntu yakuzaniye amafaranga ukayanga arongera avuga ati ryewe namamajwe na Freemax ariko mu by'ukuri ni ukubeshya abantu Freemax yarishyuwe ngo yamamaze ibyo noneho ubu ngubu hari n'indi yamamaza abitwa ngo banyira bisabo hari undi mugore yamamaza w'umusanze ngo ufite abagore barindwi kugira ngo yerekane ko afite super power bari abantu babagabo barindwi ntabwo babaho ni abantu yagiye barishyura baranabishyura n'amafaranga ya fake 1500 binjira muri ibyo ngibyo noneho akagira atya urabona iterambere nako na technology ashobora kukwerekana ukazamuka nk'umuntu ufite super power amahembe ubireba urabona montage ihembe rikavano rikagenda rikareba rikagera kwa kanaka izo ni montage zikorwa na Freemax ubu ngubu bari gukurikiranwa amategeko
kuko yagiriwe inama kenshi hari nabandi tuza kugeraho ndaguha nurundi rugero ubwo turacyari kuri ibyo bintu bituma abantu kwinsighting abantu ukababwira ngo ibi birakorwa kandi ari byo bakagenda bagashora amafaranga mu bintu ubuvuzi wakagombye kujya mu ivuriro niba ufite ibibazo by'indwara runako bakakuvura ariko urebe by'abantu noneho bigire n'ingaruka ku buzima bw'abantu hari ikiganiro giherutse gutambuka ku kwezi titre avuga ngo Kigali ngo umugabo yafashe umugore we asambana n'undi mugabo kurekurana biranga bitabaza umupfumu ukibaza coincidence yari hari hagati y'umunyamakuru umupfumu n'abo bantu bafatwa mu byukuri abantu bafashwe bate noneho ari kwamamaza wa mupfumu ugaragaza ngo ko afatanura abantu ngo bafatanye ngo kandi atanga imiti aba bantu barafashwe ntabwo abo bafashwe ntabwo ari umugore n'umugabo n'abantu bakitinze barishyurwa undi nawe yita umugabo aragenda nawe araza arabafata ukwezi ubwo kuba ko hageze umupfumu nawe araje urumva ni complot y'abantu bangahe ariko babireba bo bakavuga noneho munsi agahita ashyiraho nimero ngo z'umuganga bakamuhamaga ngo bajye bajya gushaka imiti ubwo n'ubwambuzi bushukana noneho umbwira umunyamakuru ushyiraho content nk'iyo noneho yajya gushyiraho agashyiraho izo titre zabo murazizi aba ari titre ishitura nubwo utaba ushaka kureba urareba reba nk'iyo ngiyo ngo umugabo yafatanye ubwo ni views views zijyanye no gushaka kwinjiza amafaranga abeshya abantu abandi barya amafaranga yamamaza ibihuha ngo umuntu ngo ni aba bantu barafashwe barakurikiranwa baravuga ati rwose twebwe batwishyuye ngo twakitinge gutya timara duhora ubusa urumva abo n'abanyamakuru bafite ziriya karte z'abanyamakuru bazwi bakoresha YouTube views amafaranga urwo n'urundi rugero hari n'urundi rugero ukumva umuntu ngo ni one K heals beauty ngo aratumira abantu ngo sexology YouTube yumvika tubyumve neza ni umuyoboro mwiza cyane mu buryo bwo gutanga ibitekerezo byubaka ariko noneho utabaye regulated ushobora gukoreshwa mu buryo bubi ntabwo rib akazi kayo ntabwo ari ukubangamira abantu mu kazi kabo twebwe icyo tureba tureba ko mu byo wakoze wakurikije amategeko ese wabikoze ugambiriye iki muri zirangero zose natanze sinzi ko arimo wenda n'urugero ruvuga ati nibeshye umuntu rwose afite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo ibitekerezo ntabwo ari ngombwa ngo ubushime ibikorwa ushobora no kuba ugaya ariko muri wa murongo wo kugaya ukavuga ati iki ntikigenda n'iki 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 hariho noneho abandi nkuko yabivuze bari kwisha mu mutaka w'itangazamakuru ngo kuvuga gushaka ngo kugaragaza ngo bitagenda mu byukuri kugaragaza ibitagenda ni nabyo ni no gukebura abantu aho bitagenze neza bigakorwa ariko abo dukurikirana iyo urebye icyo bagamije hari ikintu bitacengeza amatwara kuyobya abaturage ndaguha urugero rundi umuntu witwa Ishema TV cyuma agize gutyo ubwo ni ingero ziri recent arahuruje ngo hari umuntu ngo waburi wirengero ubundi umuntu yaburi wirengero umuntu utabaza wa mbere ni umuryango umugabo we nta kintu atabaje ntabwo umugore we yaburi wirengero nta n'umuntu wa hafi ariko un candidat mugira neza uvugira abaturage wiyise cyuma aragiye kutangaza amakuru ngo umuntu yaburiwe irengero icyo yaragamije niki noneho rero hakaba abantu bakavuga ati se twebwe dutangira gucheking ese hari umuntu wigeze atanga ikirego ko yabuze abantu barashaka basanga umuntu yagiye kwishinya gatare abiziranye na cyuma uwo nguwo wavuga ko content ari yahagamije iki yagaragaje kuko hari abandi banyamakuru babivumbuye bari kumugaragaza we ko hubwo ari kuyobya abaturage ari gucengeza amatwara ikigamije ni ukwangisha abaturage ubuyobozi ibyo ni ibintu ni ingero zifatika ingero ni nyinshi n'urundi rugero uriya rwa Idamage agiye kuri YouTube ahamagariye abantu ngo mu gitondo duhurire ahangaha ngo tugire ibi n'ibi n'ibi mu byukuri ahamagara abantu kwigaragambya gutera imvururu ibyo ni ibintu ni ingero ziri clear twebwe iteka tukugira inama kuko atangira ubona tendance tukavuga ati rero itendance urimo nugera hano urabakoze icyaha dore A B C D ubwo urahitamo
nuhitamo kugira gutya hari inzira murabahamagara mukabaganiriza turabaganiriza turabuga none se ntibirwa babatemwanyiriza bakababwira akababwira ati akavuga ariko buriya bari barambujije kuvuga ibi ariko kanga akabivuga urumva rero ntakora ibi bitagize